aho wende uri kwibaza ute se ibi binyagwa ni ibiki gitekerezo cy'umusizi kucyaba inzozi se Dukikijwe n'urupfu ngiyi inyishyu ya nyangeso nziza Hano hari abakozi ba leta hano bose wabuze impamvu yabyo biriya polisi yakoze muri kaminuza n'ibiki ibyo ari byose ntabwo bihuriye n'amatora kuko uzatorwa arazwi hameze nko mu wundi mugabane nta n'inyoni ikamba ubuyobozi ahangaha bwarushijwe imbaraga n'ubutegetsi barashaka kuyobora n'imitima y'abantu batugire nka za kadahumeka one justice algorithm of one little black girl agony bizanikuze I'm not alone. Tell me, need somebody.